Ndi Papa Sava. Ndimba mujya mu myanya turebe. Niyo mpamvu nyine bashaka kumusimbura kuri uyu, sibyo? Oya chérie, uburyo wije upfobya rwose, akagomba kamwe kamufura. Ntabwo yabyumva. None se amwikirije iki? Ni ukuvuga uyu mugabo mwamusohokanye, none ibintu byose murimo gukora bandurura uyu nguyu, uri kubona ari muri kumukora mu bwanwa cyane, ugahita uhagurutse ujya Kwicara hariya, ukaza ukicara nawe akareba utangira kumukora. Hano aho ngaho uri muri Kepoint, ariko hano uri muri Ramaza, muri Asumani. Ni hano n'aha, aho ntaha, uri kubyumva? Abantu ubuti bikiharira, ntabwo ntayo wiharira. Twagiye. Nze nyikwereke. Iby'ibiro by'amazi nyine nuko hanze kugira ngo nze kuba. Itegura apana burushete. Yego, nicyo nicyo bari buzane nyuma y'inkoko. Agashyira nyuma burya nk'abicariye mu rugo, ndamaze kubona ko bikwiye. Manu, amagufa. Muraza kuba muhaha igendera. Zibaka zimeranye rwose. Kababazwa igihe cyose. Mvimire nawe kababaye burundu. Ufite amafaranga se? Oya. Uzi ko nta bikoroto mfite. Oya, ni ugutangira nyine turi mu rumwanwa. Kandi abanyita amagare rero mbabwire, buriya ukingiye kugira ngo turahera ngo Wari n'inyungu zahita zimugwisha. Oya, bibare 30, 120, shoti ni 20, 5 si 100 se? Ukabona ko ari mu murima we. Mugenda ndaje. Reka mvugane n'uyu mutindi. Rebe ko namugira inama. Bahagarike taxi voiture. Nawe mugenda muhagarika taxi voiture ndazitanga, singenda muri moto, mubimenye. Mutinde mugire inama y'ukuntu yakwiteza imbere. Twagiye. Inzu y'ubuhinzi bw'indaya. Tugende. Aha. Umukire w'amadakika. Bahe bose, shyira hagati na hagati ugepfe muri kodingi dufatirane ikirere. Sound, bahe bose, shyira hagati na hagati yabo, ujye kure, nta kibazo. Ni Fatisha. umukire w'amadakika. Papa Sava ari guhinga. Muve muri frame. Muve mu Ndimba, mutuvire muri filime. Amakinga, muvemo. Musubire. Cyangwa mwaryohe. Recording. Sound, camera one, camera two. Twagiye and Zomange manukaho. Action. Bite sha? Yewe. Gi. Bite. Wamenye ko ukennye wa mbwa, ukajya wubaha. Watangiye guhinga uko baba bakennye, utangiye guhinga ubwo uranezerewe. Ubu kuko ushaka ukikijwe n'imbwakazi. Ngwiki ngo ngwiki ngwiki ushaka. Ako ninjye wita sha. Asuma waza ukabikina. Yafata Ndimbati gusura ntabwo. Arabashanze, ntabwo yakwifotora. Nateguye uburyo bw'amafaranga. Turagutera aho kabera No. Aho kabera- ukennye. Aho kabera agatindi nta n'uwo turakunagaho amafaranga, ukanaga ibinonko. Zamuka n'ubwanwa. Upfuye nabi. Ubutindi ni bubi kuko Genda. bugushubije ku isuka sho uzancukure metero 6, urumva? Ndabona na Ariko ubundi Papa Sava, reka nkubaze. Umva, nimurebe imodoka niza mumbwire. Reka nkubaze, mu by'ukuri nk'ubu iyo ugeze kuri uru rwego, nkaba nshaka kugufasha nk'umuntu nanjye wangiriraga neza igihe wari ufite, ntaraza gukankopa, akwishyura, akugirira neza igihe wacuruzaga wirata ngo ufite amafaranga, nta muntu usuhuza. None ubu ngubu Nta muntu usuhuza, waraje nagahugu. Vira, vira mu murima wawe, vira mu murima, uramvira mu murima. Ese ubwo urasunika nde? Wumvishe umuntu ufite amafaranga nahita ahubwo. Cut, cut. Banyanduriza wayiri. Oya, shamanuri n'umugore. Ibyo kurwana ko bitari biri muri script, ni wowe ubyongeye, ubu niwe ushutse mu gikorwa. Ndetse nabonaga uri kuvugira hari umwanya munini. Oya, ntacyo byari sawa, n'ari inyuma byose byari byose. Mwese ntabwo. Nzagaruka Kidoma, kuki uhise ugenda? Mwese ntabwo agiye. Abandi muri CY. Nyabare kandi ndi kwiyumva mu ntoki. Kandi mwavuze ko ifata bafata iyo mu murima. Yahingiyeho. Oya, harya mwaryaga iki? Nta Cyajya kintu cyose mwaryaga jigodofa. bakoraga, mwavuze ko Badufotoye. Ni inkoko. Mwavuze ko bafata iyo nyama. Jigodo chevre. Bashoje inkoko, bahita bajya ku giti. Twashoje turya ntuzi igitigu. Igitego ntimwayifashe. Niyo bafashe. Twagiye. Bayifashe. Bayifashe bari nkaho murafata ebyiri. Wumva, iyi ni commande spéciale, ariko simbizi igihe uburyo ndi buyihuze wenda n'amateka n'iki byose. Gusa ese umva, ni ikintu mfasha. Batangiye kumusebya hari. Burya nari nabuze ukuntu bisobanura kera mu bya kinyarwanda byo. Kera iyi si inkoko se? Ni inkoko. Ni inkoko. Hano harimo commande nawe. Ni ukuvuga ngo kera ubundi Nta masahani yari ariho, nta n'amasiniya. Yego. Urumva, hakeneraga kurya ibiryo by'ubwoko bwose n'umufaniki. Ariko kera ho urabona nk'aba nk'urukoma bazanye bacagaguye, rwabaga ari rwa rukoma. Umwumba, urumva, umwumba w'insina. Umwumba w'insina. Ntabwo wabaga wagacaguritse. Bagashyira ku nkoko, noneho bagasukaho N'isosi nta imice cyangwa iki nticemo. Yego. Ni nk'ibi rero twaba twashatse gukora muri Papa Sava, twereke kera Abanyarwanda igihe amasiniya atari yaza, amasaba byagendaga bitekwa kwaro. Ariko commande reka tube tuyibahishe, tuzababwira ibyo ari byo. Ibishyushye man, ni gakondo na moderne, urukoma na Kora wumve aluminium. neza. Irashyushye byataye. Buriya ni imbere rero. Igiti noneho hari none ikintu ankoreye igiti. Igiti. Iki kintu noneho nta simperuka kugira abantu. Nabwiye ngo abatindi bazapfa, abatindi baziyahura. We. Fatira akantu sha endi. Yashyizeho nkeya, ariko inyama yashyizeho inyama nke. Hano se. Ko hariho udutoki tunese. Ndimba, icyo ni icyawe se? Wamukoreye igiti. Urumva, narakubwiye ngo abatindi muziyahura. Ndashaka kubakorera ikintu bita delivery. Delivery. Tukajya tubakora delivery. Tukayibagezaho. Tukayibagezaho Ahantu aho waba uri hose. hose. Ariko reba nk'iki giti. Igitigu. Tu ni Ariko igiti. Papa Sava, Papa Sava, reka mbanze nkubaze. Ubundi uretse ko abantu bagira gutya bagapfa abandi bakabaho, nk'umuntu ubundi ubonye ibintu dukora muri Papa Sava, ubundi abatekereza Ah, oya. hariho abantu bazi ko ngo izi si inyama. Ni iki se twakoresha ibya Urumva. plastique? Oya, nuko nayikuraho ngo nyirye wenda, ariko yanava. Yanava. Ntibigire icyo Ubu se nikuriye plastique? Namwe wumure gusa, tu uri tayari, dukore resto bar, tubagezeho ibi bintu, ariko kuri delivery gusa. Turiyo tugiye kubagezaho mu minsi iza icyo bita Delivery. delivery. Delivery he? Wajya usaba Papa Sava. inkoko, wayisaba Chicken King, wasaba chicken grill, wasaba igitigu, wasaba nuza gigot de chèvre. Gigot de chèvre. Icyo wasaba cyose. Na mbavu. Na mbavu. Akabenzi Na turi nyamacoma. kugatekerezaho, ariko tugasanga hari abantu bamwe bavuga batari babivanze. Ariko tuzatandukanya iki ibikoni. Murahari, tubahe, mutubwire tubahe. Papa Sava.